Chairman wa FPR Inkotanyi Kagame Paul akaba n'umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu ubwo yiyamamarizaga mu karere ka Gicumbi imbaga y'abaturage barenga 1,600 bamwakiranye ibyishimo Abanyabuzare wa Gicumbi muryaho mugumire Nagasima munonga kwijaha muri benji mwakora cha munonga Abaganiriye na Radio Sarusi bavuga ko bafite igihango n'umuryango wa FPR Inkotanyi ndetse na Chairman wa Paul Kagame gishingiye ku rugamba rwo kubohora igihugu kuko icyo gihe kicaro gikuru cy'umuryango cyari ku murindi muri aka karere Inkotanyi zaraturinze mu rugendo nizo zadukuye mu nkambi nta muntu zarenganije ndabikubwira nk'ubihagazeho pe nizo zadukuyemo ziducyura iwacu dufitanye igihango kubera urukundo nabasanzemo nta nyange bagira nta gutoranye bagira Igihango dufitanye n'Inkotanyi nuko ariho bashyikiye bwa mbere mbese abarwayi bakabavuza ababuzaho bakabashakira aho baba mbese twabanye neza isobanuye igihango nyine igihango ni ibintu byinshi ni ukuvuga ko tuzayitura tukitura na Perezida Kagame tumutora Chairman wa FPR Inkotanyi Kagame Paul yashimiye Abanyarwanda urukundo bakomeje kumugaragariza abizeza ko igihango bafitanye kizakomeza mwakoze cyane nyuma iriya tariki y'igipfunsi n'igikumwe ku gipfunsi byavuzwe byanatumiwe ariko nzaza twishime ndabizeye rwose igihango mwavuze dufitanye kiracyari cya kindi maze rero Mugire ubuzima bwiza, mugire amahoro y'Imana. Ahasigaye ibyo byose tubivanemo imbaraga, dukora akazi keza, akazi kaduteza imbere. Paul Kagame wayoboye urugamba rwo kubohora igihugu, akanarutsinda, akomeje ibikorwa byo kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Kuri uyu wa kane akabakomereza mu karere ka Gakenye. Prudence Kwizera, Radio Sarusi mu karere ka Gicumbi.